turagushimira cyane wowe ukomeje kurikirana GMTV online. Aha turi mu Rirwaramba muri Nyakinama sub county. Hari inkuru yaturutanga muri uyu mwanya turimo ivuga ku mugore wagiye kurega umugabo we amushinja kuba yarasambanyije ihene ngarangiye kuyisambanyira apfa ntiyanyurwa asambanya n'akana ke kagakobwa imyaka 11. Iyo nkuru rero ikaba yaracicitanye ahubwo bikaba byarageze no mu koti aho bivuga ko uwo mugabo bareze wari ku rimandi afunzwe mu gihome cya Gisoro, prison ya Gisoro. Turashaka kugira twaje hano muri uyu mwanya wa Rwaramba kugira ngo duhamye inkuru koko ko ari ukuri. Ese abaturage bo babivuga ko ari ukuri cyangwa ni ibintu bidashingiye ku kuri? Ese ubundi bwo baba baramufungiye iki? Nibyo umuntu natwe nibyo ndi kwibazaho, nawe ndatekereza ko nawe uri kubyibazaho. Ariko tugiye kureba chairman RC1 nk'umuntu uyoboye aka karere, iyi village, atubwire koko n'ukuri ibyo bivugwa ku muri uyu mugabo. Bamwe bavuga ngo nanywe njaga, ni inkozi y'ibibi, ibyo byose bakabirondora. Ariko bamwe bakavuga ko atari byo, umugore nawe ari hatari ngo anywe injaga, anywa ibyo bintu byo bitari byiza, nabo babimuvugaho. But we want to find out the truth. Katwe tugende GMTV twariyemeje kuja tubagezaho inkuru nk'izi zitandukanye, aho tugomba kumenya amakuru nyayo. So iyi village turimo ntane namenye izina ryayo, ariko icyo nzi ni uko turi muri Rwaramba province. Turi muri Rwaramba muri Nyakinama sub county. So inzira nigana kwa chairman RC1. Biba bitoroshe, ariko ni hatari umuntu abagomba kubikora. Must make sure justice is hano hari amago gakondo ribuka ingwa, amazu twahomeshaga ingwa, urabona niyo the original gakondo. Abantu rero bazi kubaka, hari akantu inyubako yo bakoze neza, bashiraho umutima fresh, agacaca kari akuriraho igishoma n'intuza, bimeze neza. Twagiye rani ku musozi wa Rwaramba kwa Mutwari Tom Mugenga, urabona baracakora imirimo y'ibitangaza igezweho. Project zire zirakomeje, project y'amahene, y'urutoki, inzuki hejuru, TV station. Yes, nuko bimeze. Ni mu Karombero. Hariyo n'ikivumu. Yani kuri gakondo yenyine. Sinzi rero iyo wakoze ibintu udateguje ngira ngo usange nka chairman ariyo. What a beautiful home. Mwaramutse bino, meze mute? Rahira ko noneho ibyo tutarabirya by'igitondo turabirya rwose. Ari he? Ariyo ngiyo ngukurikire. Hari igihe avuga ngo mukurikire, ari kwigira mu toilet. Chairman ariyo ngiyo, umeze ute? Bonga ko chairman we bwakiye neza. Ariko uri umuntu w'umukozi, ufitemo n'umwanya mu murimo wawe. Ni mwe bahinzi b'intangarugero numva bari kuvuga.
ntabo muri rwaramba batere aho bose bari stede eh rero chairman kukubona now ring yindi gorodi tera umukomere cyane nitwa gitaho bura tukuguye mu yindi gitumo niko twabivuga ubwo tugusanga bura wari mu bicyano ariko cyambere byibanze reka manze na gushimira uri umuntu w'umukozi umuntu urasanga nubwo ufite akazi ka chairman LC1 wibereye mu kazi kawe uri gukora umurova uri guhinga umwanyi uyu mwanyi niwe bitanga iki ini arabika ni ntuza njoma ndagandahinga eh chairman bakwita ndi amazina Ntezimana Dominico eh cha naje kugushaka nyine sinakubona ariko amahirwe uyu munsi none ndakubona mu village ya iyi village bayitaga Murambi Murambi village hari ngabantu bari kukunaniza kuyobora neza mu cyaro cyawe hari inkuru yigeze gucicitana iri kuvuga ngo umugore ngo ari kurega umugabo we ngo yasambanyije hene ngo nuko nyuma yawo ntiyanyurwa asambanya umwana w'umukobwa ibyo bintu ngo biri yo mu koti ibyo bintu nibyo cyangwa nibihuha abantu babari gukabye hene abasirikare banyakene amakwe turi hamwe twagiye turabireba dusanga ko byakoswe ibiki nyine bivuga ni hene ariko kubyumwana byose byose nabijurira byumwana byo ndawumbize ihene akora iki ihene iyo twasanze kuko yayigiyeho abasirikare nyine twa turi hamwe banyakinama nikajyajya ariko ubona afite ubwenge buzima cyane none si by'umugore n'umugabo ntiwabimenye nyine n'ubusi nyine ntari mu gihome nyine umugore umugabo wabizima afite umugore umugore we afite umugore n'abana ahubwo arigiye bayombye bazi wanje bamarana iminsi 15 bari kujya ibyanjye ari kujya ibyawe gute aku ndi kubagaburira kuko nabo ni beni wacu bari hano iwawe bari wanje ubwo ngezaho ahite na waranyamba ahite mugenga na wabajana iwawe nuko dufasha umuryango wacu niko none ibyo umugore n'umugabo agezeho kandi aragaruka aja mu rugo ariko iyo bapfaga byabo by'umugore n'umugabo ibyo byo ntawo none tumenyaga ibyagiye hanze none nka chairman of course wo nk'abantu ku muntu ugira ngo ibyabo urabizi kuko bazaga nko kukuregera cyane wumva bapfike abo bombi ibyabo ni byo mu nsu ntawo wabivuga ngo amenye cyari cy'umugore n'umugabo nishije atumye umugabo aja ku Hennessy ibyo sigaye ndabizi niba ari iby'umugore niba ari umurwayi niba ari iki ndabizi ibyo ntabumbizi uvuze ngo ni ibyo mu nzu ibyo mu nzu ibyo ntawafite nta bushobozi bw'uwafamye bw'umugore n'umugabo hari ubwo ndufite umugore ndamufite none ibyo uko ibyo mupfaga mu nzu waja kumenya kiriho isumitse kumenya ibyasohotse nyine ibyo biba byasohotse bizi wawe nka chairman LC1 ibyo noneho ketse hari shatse kuvuga ngo bagiye mu nk'abavandimwe na Ida ya Ida kandi rukore abantu wacu tugeze aho umugore bitumushira mu nzu tuti ibyihanganire ariko nyine ku mpamvu iki guhora abana yombagurika gucuni kuko none ibyo byo hanyuma si turebye ku imibanire wenda mu buryo bwo kwiyubaka uriya muryango kaba umeze ite uhagaze ute mu muryango wacu ndekubwiye niba ushaka kugira ngo tuzabijemo ahita mugenga ariho tomu nawe ni mwire data twese turiho turi umuryango gumwe nuko nyine wabiragiriya niwo turi umuryango gumwe none bafite agasente wo famile yabo wenda ngo ni ugufite inshuro ni ukuhungiririza gusa none mwe k'umuryango wenda nka LC1 wenda ni uwo muryango mugari uvuga
hariho plan mufite yo kufasha abo bantu je ni kavumenti fite kuzabikora aho nje ntawo mfite kundi kundi uko baje kurari wanje n'abafashije asiga biri mu mukoga wa government abana ntabari kuja ku shuri kandi izanawo ni inshingano zawe abana byo kureba ngabana bo mu village iyo boye bagiye ku shuri byo mbomenya barayayukaga sisi ntabo ni nagira barayayukaga byo barayayukaga bahirutse no kujya mu myaka y'abandi dufite abasirikare barindaga nabwo uwo mucara we atanga isente none ubwo ngubwo mbega kukurikira n'ibi nkatwe tujagayo tugiye kureba nkari ari ikibaye ego naho byo kujya kuba uhora urabonga mu rugo rw'umuntu so urebye abo nibo bari kubateganya mucara gusana nkware n'abandi bari mu byupfu wanyu ngo hano mu Rwanda mu province ngo nta bujura bo bayo uvanye habo ngabo nibo bari kubateganya abasirikare bo bari kuturinda bari gucogoramo ntabwo bimeze nka mbere harimo abasirikare bari kubarinda ubwo ni mukuru wabo bagahariya ku mudeke mukuru w'abapolisi wabo basirikare ni iki cyo wakwifuza rero no kubwira abantu cyane ushingiye kuri uyu nguyu wasambanyije ihene ye ese ihene arayisambanya mazima arayisambanya peca imani abantu biwanyu uko bakaze nyone yembe umugore yaratweretse turareba n'abasirikare banyakinama ibintu biradushobera ayo by'umwana byo byasimbizi ayo byene byo byo twarabirebye ngo yahisi ipfa baje kumwenda ngihene yahisi ipfa manya yitipfa none rero ayo mugabo akafite imbaraga none ko ihene irapfa pepe none wabe none Jay mane mbabarere bambe kuguba ngusanze mu murima uyu mwanyi umaze imyaka ingahe imyaka 5-6 yo ngiyo tukureba rutsitsi rwayo ko ukora uri nabandi barayigo bashira magati urumva bashira magati waba uri nko gusoroma ukagakandagira turabigiraga iyo bimaze kugira ni ko nakwe tugiraga umaze gusoromamo nka kangahe turinga muri 6 iyo tu uyu ni umwanya siko wari wa unwaho mu cyanya urahamije none Jayman sinzi igihura azira mu town shaka ngo njewe uyu mwanya uyu nguyu uhinze tushire mu gikopo unwe nje ni njuzi ishura hari umwanya witwa kugorira Highlands Coffee hariya ku uruhande rwa police ubwo naba ntari ukavuga ngo gitaho yaravuze ngo nzaza hano mu mpi gikopo cha coffee kivovoreremo kai Jayman ntuzambe mukire wicere nawe umwanya uhinze ndikurundi urutoki rwose uhinze umwanya ndere urutoki ahubwo urikore rwatuzaniye ibibazo byatudura ni kurabitangiye kuze turi kumwe ndikurya ndabyuka ndashigagura kiri kumara gufatwa maze ni ibi byose bibigura ibi rwose ugasanga byose byagize umuntu yaramize neza ubu ngubu abantu yagiraga ubushitsi wabona kada ukabona nk'ibitoki 6-8 ukagira ikidomora ubwo ukava mu rubanza ariko ibintu by'amakashi amakashi izi nsina z'amakashi muracazihinga kandi ziri hehe ko twagiye muri ibingingo turi kugira ngo duteze imbere uyirebe ariko ndikureba utayireberaga neza nubwo nuko nyine mbyaga ndahahinga abo manzi bitsitse bitemera kugakoresha ibiti byamushingirira yani mbyaga ndagira nkagabanyaho ndakubwiye tomu turangana mu mavuko turangana wamuramutsa none mushiti wawe umuntu mwabyirukanye umuntu mwicaraga mugasangira muramutse yeme tomu ndutumunyere kuko ndamubwira wowe reba hariya umubwire uti mutware tomu dore ihagararira aho ubyite umutware tomu njewe twarahanganye urabizi kandi cyamani wawe Yes, n'amajambere ntikuyarebera hararo. Heraho.
Tomurio. Tomu, Tomu. Umubwire uvuga tegura umubwire. Ndi hano ndi hamwe n'abantu bawe bakozi bawe turi hamwe hano ku cyaro. None turi kuganira kavyande nyiwo byombwiye none uje umbwire nuko turebe uburyo kandi nahindura akandi kantu. Ukwitegereza. Umuntu wawe mutwe Tomu mugenga urabyumvise ni chairman wacu wa Murambi kandi turi kurebera project zikaze hariya za SSA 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 project harari hinzuki harari ho urutoki hariyo ihene inkoko naraye juru twemere gushiraho ngo TV mazima bintu bimeze neza ndi byenda kuba neza kuri kwa musozi so so uri kubireberera yemengeme niko ubwo aje mugasangira igikopo cy'urwagwa mbaka isi ubwo ngo bati ngubwe icyo gihe ngo batoranyije kandi ibintu ngawe yaza ndumbaka ntutishiranye mbaka batani ngoma yani hora ntabwo yabyuka mu gitondo ngo ugende usore abantu imbokoboko niba ari yo nzira bite igisore makuru mukecuru yesi mukecuru yari yagiye kandi mana witwa nde Irimbi witwa Mvengeri niyo nshino Kivengeri Eric Kivengeri Eric kwitagiye kwigasa kwiga ntare nabo kujaye impamvu ni iyihe impamvu yatumye utaje ku ishuri ni iyihe ntare ntare bawe ntare nagura ibyambaro nawe kugura ibyambaro ibyambaro ntafite ibyambaro se ibitabo mbe ibitabo ntare nawe mbe kujaye mbe ndacafasha mama imirimo nanjye nsize hano mbe ngo nzarebera amatungo ngore ibyo mu rugo agakobwa gatambi kajaga ku ishuri karatarama agiye aka kanya mama uwo mukobwa mwamubona ino haruguru niyo ataramye aka kanya nsi umukecuru harya umukecuru wawe bamwitaga nde yamugisha nde Agnesi none turamubona dute sarindwi yaravuze sarindwi araba yaje sarindwi ego mana yaje cyo bika dore bika siko rakose ukabitse none situha hatuye tuzi ngo turamusangayo sarindwi araba yaje so hano hiwanyu iyo niyo nzu yacu ugashizaho ngaho ntabara akajana ntabwo ugashira mu kesi iriya mu gisenge ariko urigaga narasomaga mbere data mbere yanyukeje ibyambaro byanje n'ibitabo agenda arabinyweramo itabi yarabyokeje yarabyokeje abyokereza iki mbe twa turi mu nzu mbe nshinjiwe n'abamama twese dutetse nuko mbe ari kunywera injaga inyuma y'inzu nuko aravuga ngo nabyo byose biri ku polisi byose none ari he isomo bamusibyari ari no ku polisi ku prizoni bamusibira iki kubera injaga se yanywa injaga mbe yagica n'ihene ifite inshasha ebyiri yavuze afite akaza sarindwi nyine ko yavuze sarindwi ari hano mu rugo sarindwi ko bitoroshe none se hano hano ko hano murahakingaga n'ibishumuruzo tubifite igishumuruzo ni iki ngiki kinyingufuru hano harakingaga mevuga hejuru nicyo kizima ko nahita turi hafi kuhahoma muri bangahe mu nzu yanyu
turabana turi bane nakandi kabaga mu compassion gatoya nawe wa gatanu none ubwo ibyo kurya mufite imirimo ni guno gusagura Simucecuri yagiye gukora iki mbe yagiye guhingira mbundo umugore umugore waje kumwakura mu gitondo ngaje kumukorera nanje nuko amarambya ngo ngume hano ndi amatungo nkabona agize abaza hano nzababyenga aragaruka sarindwe Ni hagire kibakanga